Nawe urimo urajyaho koko? Uwo ni John barumenye, ntawe nta kindi kigabo, ahubwo se rwa rudigi Akoze barwo icupa, ngiye kuhabona ibiraso biranyanyagiye, data we, ndirukanka, ubu barimo baranshakisha. Bari mu kabari. Barimo baranshakisha, bambaza amakuru mbese cyamva. Ibyo ntibiba mu kabari. Nkugira inama, tugende wikwerekezayo rwose, tugende wikwerekezayo. Ahubwo wa mutiba se barawushigaje? Umutiba? Wa mutiba. Umutiba wanjye. Wa John. Ariko sha, ubwo urimo uramwishima hejuru, noneho nawe urabishyigikiye ubwo? Yewe. Eh? Ntariwe rwose. Ngo iki? Nimba ari cya John barangije, nta kundi, biriya ntibiba mu kabari, ni ibisanzwe. Aramumennye, umutwe arawusatuye. Ii. Umutwe arawusatuye. Arawumenye. Neza ariko. Eh? Barawumenye. Impeshyi ava byihoreye. Ahubwo mbwira, bibereye he? Ewe, barawumenye we, mbega amaraso! Bibereye he? Reka nigendere. Ibyo ntibibera mu kabari, byihute. Kwa Josephine niho amumeneye umutwe. Eh, arawusatuye kwa mu ruhara neza, kwa Josephine, kwa cya kigore gicuruza akabari. Yewe data we. Nari mfite nanjye rimwe numvaga nshaka kujya kunywa. Yewe data we, barako. Ariko nimba hajemo ibya polisi, yewe. Rwose igendere, wijyayo, ndakurahiye, nagera akagenda ngaho ngaho. Ah, ariko rwose ntabwo uko kwiruka gutyo kukubereye pe. Eyeyeye, ibyo byiruka abakene, mbega kubona umukire wasaze! Sha, narumiwe, narumiwe kabisa.